Yesu nashimwe baramukije mwese mu izina rya Yesu kandi mbasabiye umugisha w'Imana ndabaza gusabira umugisha buri muntu wese wasengeye ubu bukwe witanze mu by'amafaranga witanze mu mbaraga ze wadushyigikiye mu buryo bwose Data wa twese n'umwana n'umwuka wera abampera umugisha Imana itanga amahoro ibaha amahoro Imana ihemba abagizi ba neza ntizabibagirwa ndabashimye mwese ijuru ribyumve ko mbashimiye kandi cyane cyane nshimiye Imana ndashimira Dani Beni na Pamela ko batweretse ibirori Imana ibahe umugisha Pamela turakwakiriye mu muryango wacu nasabaga umugore wa Dana Hwani aze hano umugore wa Dana Hwani aze hano kugira ngo Pamela arebe uwamutanze muri uyu muryango Yesu nashimye njyewe ntabakazana ngira njyewe ngira abana abakazana bagiye baba bana ntabwo ndi umuryango ndi nyirakuko ahubwo ndi nyina wabo muzantware nka nyokobukwe muntware nka mama wanyu ndabakunda n'umutima wanjye wose Ivete tumana n'imyaka ingahe icumi tumana n'imyaka icumi na Ivete abonye ka mikoro hari icyo yavuga ariko reka mwihorere wenda naza kukisabira ariko nta satani ngira nta badayimoni ngira nta burakari ngira nta rwango ngira ndabakunda kuko nkunda Yesu ndabasengera ndabifuriza kugera heza hose nyuma y'ubu buzima ndabifuriza kuzajya mu ijuru kuko intego yanjye ni ukujya mu ijuru nkunda Yesu n'umutima wanjye niyo mpamvu yari yo mpano ya mbere mpaye Beni na Pamela ijambo ry'Imana ririmo ubutunzi bwose ntabwo nyibahaye ngo muyibike ku musego ndasaba ngo buri munsi byibuze niyo mwasoma imirongo ibiri ariko ntimukaryame mudasomye ubundi bwo buzima hari abana aha hari ubutunzi aha hari ubuzima aha hari ubutaraga aha hari imbaraga aha hari ijambo riraha rituma ukandagira abadayimoni rituma ukandagira imbaraga z'umwijima rituma unesha abarozi rituma uhagarara udatsinzwe barasa ijambo ndagomba kubaraga nkiriho mbaraza ijambo n'umunsi nzaba ntakiriho muzavuge ngo mama yaturaze ijambo Imana ibahe umugisha reka bazane imbuto